Hello guys, mama mia, mama sita, mama gali, signorita guys, mumeze mute? Ni Sango Tycoon, cya kiganiro kiryoshye cyane nakizanye. Ni Tycoon. Abantu benshi bibazaga Tycoon wari we, ariko uyu munsi naje noneho ngo mbagezeho cya kiganiro mwari mutegereje muri benshi cyane, nkuko nabatangiye mbibabwira mu minsi yashize. Nabateguriye ikiganiro tumenyane, ariko ubu noneho nabazaniye amagambo y'ubwenge yaya naba yaravuzwe n'abahanga. Ni Sango Tycoon. Reka duhere kuri Dr. Stockman cyangwa se muganga Stockman. Ahangaha ni mu gitabo cyitwa Enemy of the People cyangwa se Play. Yaravuze ati umugabo nyawe ku isi ni uwihagararaho, akihagarara akamenya icyo ashaka, kuko bavuga ngo uzi icyo ashaka ntafata icyo abonye. Ati the first man in the world is a man who stands alone. Ati ni umugabo wihagararaho. Iri jambo ryagufasha mu buzima rero bw'urugendo dufite hano ku isi. Hano ku isi turabacumbitsi, niyo mpamvu buri wese agomba kumenya icyo ashaka, kandi iyo uzi icyo ushaka kuko wihagararaho, you will meet different struggles and different situations which is difficult. You have to be easy and try to make it very easy. Uzahora na byinshi mu buzima bikugoye, ariko ugomba kwiyoroshya kugira ngo nabyo bikorohere. Ni Sango Tycoon. Tubashimira inkunga mukomeza mutanga ya subscribe. Abayikoze ndabashimiye cyane, ndetse n'abatarayikora muyikane kugira ngo bajye bibageraho neza 5 kuri 5. Irindi jambo nababwira nuko Bill Gates yaricaye arareba, aravuga ati ngiwe Bill Gates, ngiye nababwira ijambo rimwe nk'abantu bahora bifuza amafaranga cyangwa se bakifuza kuyatanga. Akenshi bifuza guhabwa amafaranga menshi, ariko mu by'ukuri amafaranga si icyari cyo, ahubwo amafaranga ni icyo aguze, bitewe nanone n'aho avuye ndetse n'ingano yayo. Bill Gates aravuga ati aho kumpa miliyoni imwe wampa ifaranga rimwe rivuye mu bantu miliyoni. Iri jambo nawe ryagufasha. Ati aho kumpa miliyoni imwe wampa wampa ifaranga rimwe rivuye mu bantu miliyoni. Ni Sango Tycoon. Uwo ni Bill Gates wabivuze. Iri jambo nawe ryagufasha mu buzima, aho kugira ngo uhabwe imfashanyo cyangwa se ubone umusaruro w'ibihingwa byinshi icyarimwe, ntuzongere kubibona ukundi. Icyiza nuko wabona bike bizahora bigutunga igihe cyose, kandi ntibipfe kurangira uko bibonye. Kandi nanone buriya abantu benshi bishimira guhabwa ibintu byinshi, kubona umugisha wirukanka. Icyiza nuko wagenda ubibona gake gake, kuko biguhesha amahoro we mu mutima, ndetse ugatuza ukagira n'isura yishimye. Ni Sango Tycoon. Ijambo nasorezaho navuga yuko ari inama nakugira. Umuntu uzakubwira ko uri mugufiya, uzakubwira ko nta kintu ushoboye, uzakubwira ko uri mugufi, uzamubwira uti ntabwo ndi mugufi, ahubwo nibwo burebure mfite. Uzabwirwa ko ntacyo ushoboye, ko ushaje nta mbaraga ufite, uzamubwire ko izo mbaraga kubwira wigeze kuzigira, kandi izo ngizo ufite ubu aka kanya, ukamubwira ko imbaraga ufite atari nkeya, ahubwo ari bwo bwinshi bwazo. Reka nkubwire ngo rero jya wihangana ibyo uhura nabyo mu buzima, kuko si ibyo bya mbere kandi si nabyo bya nyuma.
reka rero mbonereho kubifuriza ishya n'ihirwe mu byo mukora byose. Ciao ciao, ndabakunda cyane, ni Tayikoni.